twagiye tureba rero dusanga Illuminati ni Antikristo ukora mu buryo bw'amayoberane kandi yatangiye gukora kera ndetse yatangiye gukora no mu gihe cya Pawulo ariko ajya kwitwa izina mu mwaka w'igihumbi kimwe magana arindwi na mirongo irindwi na gatandatu tariki ya mbere y'ukwezi kwa gatanu nibwo habonetse iri zina Illuminati isobanura abashagariwe n'urumuri cyangwa se abamurikiwe ubwo rero ni itsinda riyoboye isi kandi rikayobora isi mu bice byinshi by'ubuzima bw'abantu cyangwa se bw'imibereho y'abantu Illuminati rero ni Antikristo ukora mu buryo bw'amayoberane kandi gahunda afite ni ukurangaza umugeni wa Kristo ikindi agategurira Antikristo akazakora isi yarabaye umudugudu twabonye rero ko akora mu bintu byinshi twarebeye hamwe imikorere ye ndetse twabashije no kureba ka kuma kari gushyira umubiri y'abantu kitwa microchip nako twabashije kukabona hanyuma twakomeje kureba uburyo Illuminati ikorana cyangwa se ikorera mu itangazamakuru dusanga ikoresha ibintu byitwa igaragaza ibintu byitwa umuziki umupira w'amaguru filimi ndetse n'udutete cyangwa se dessin animé utungutu tw'abana ibyo byose twarabibonye ejo nabwo twabashije kureba uburyo Illuminati ikora ikoresheje iyobokamana cyangwa se ikorera mu iyobokamana gahunda yashize mu iyobokamana ni gahunda zigera kuri ebyiri gahunda ya mbere ni uguhuza amadini yose akaba idini rimwe gahunda ya kabiri ni ukwinjiza mu madini icyitwa homosexualité cyangwa se ubutinganyi rero uyu munsi tugiye gukomeza nanone mu iyobokamana ejo twabashije kurebera hamwe uburyo bw'ikimenyetso ndavuga ku bijyanye n'urusengero rwa Salo mu rugira gatatu reka tugwite uko nguko urusengero rwa Salomo rwa gatatu cyangwa se urusengero rw'Imana rwari rwarasenywe mu mwaka wa mirongo irindwi rugomba kongera kubakwa kugira ngo Antikristo azicare muri urwo rusengero namara kugwicaramo yiyite Imana Illuminati rero mwiyobokamana ntago ndi buyivugeho genyine nababwiye tubasuhuza ko turi kumwe na Pasteur Celestine agiye guhita akomeza mu kanya ibi bintu bita guhuza amadini nibyo ngiye kuvugaho nagira ngo Alex yegere ankorere play hariya hanyuma akore pause gatoya hano uyu mugabo mureba wavuze aya magambo muri gusoma hariya ndabisemura mu kinyarwanda yitwa Robert Miller Robert Miller rero ntago yari umuntu woroshye kuko yari sekreteri wa Nations Unies cyangwa se wa Runi mu myaka yashize uyu rero yavuze amagambo akomeye aravuga ngo nous devons agir aussi rapidement que possible vers un seul gouvernement mondial une seule religion un seul chef mondial mu kinyarwanda rero ngo tugomba gukora vuba twihuse bishoboka kugira ngo tugere kuri guverinoma imwe y'isi tugere ku idini rimwe tugere no ku muyobozi umwe w'isi iyi ni gahunda rero Illuminati yatangije kera ariko mu bihugu byinshi babashije kuyisoza mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi n'itanu Illuminati rero gahunda yayo ni uko haba guverinoma imwe y'isi niyo mpamvu mu minsi amakuru atugeraho ndetse benshi murayafite ni uko hari gutegurwa irangamuntu imwe y'isi iyo rangamuntu irimo gutegurwa mu minsi iza bazabishyira ku mugaragaro hanyuma bizaturuka hehe uyu munsi hatangiye aya mashyirahamwe niba ari Afurika y'uburengerazuba yo hagati
y'Uburasirazuba bagerageza kugira ngo ibyangombwa bigerageze bibe bimwe. East Africa igire passport ya East Africa. Central Africa igire passport ya Central Africa. Ibyo byose no kugira ngo bigere kuri cya kintu kimwe cya guverinema imwe y'isi. Ikindi Illuminati yashizemo imbaraga nibyo nabwiye abakristo ndababwira mu zindi nzego mu bijyanye n'ubukungu mu bijyanye n'iki byose muzajye mutandukanya ibimenyetso n'icyaha kubera ko ibimenyetso n'icyaha buriya biratandukanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kubera ko hari abantu banga kujya muri mituweli ngo mituweli ni antikristo. Hari abantu banga gufata irangamuntu ngo irangamuntu ni antikristo. Hari abantu banga gufata za karite za ATM za banki na visa card ngo ni bya antikristo. Biri muri system ya Illuminati ariko kubifata nta cyaha na kimwe kirimo. Ni wanga gufata ATM uzahere kuri telefone utunze ubanze uyijugunye kuko nayo iri muri system. Ndagira ngo ntimuyobye. Ibi bintu impamvu turimo kubabwira nagira ngo bamenyeshe ko ni ibimenyetso byerekana ko itorero rya Kristo rigiye kuvina. Ariko ntago bisobanuye ko utari butunge telefone na televiziyo mu nzu yawe. Paulo yaravuze ngo byose turabyemererwa ariko ntago ari byose bitugirira umumaro. Niyo mpamvu nagira ngo nongere kwibutsa abakristo kugira ngo mukurikire neza iki cyigisho hatagira umuntu uza kuvuga ibyo tutavuze. Mubikurikirane neza kugira ngo mubyumve kurushaho. Hari ibintu birimo kuba bikaba nk'ikimenyetso ku itorero rya Kristo. Gahundi hari rero reka tugaruke mu iyobokamana n'ibyo navugaga. Uyu mugabo Robert Miro yabivuze mu myaka yashize. Avuga ko ibi bigomba kubaho uko ari bitatu. Guverinoma imwe y'isi, idini rimwe ndetse n'umuyobozi umwe w'isi ari we Antikristo. Uyu munsi tubayeho mu buryo Antikristo arimo gukora mu buryo bw'amayoberane. Ibyo ngibyo twese turabizi. Antikristo arimo gukora mu buryo bw'amayoberane kandi abantu babasha kumenya ubwo buryo ni abantu bafite imbaraga z'Imana ku buryo babasha kugira iki kintu cyo kumenya igihe bagezemo icyo ari cyo. Uko bigenda kose mu bintu bitugaragariza ko tugiye gutaha nuko hagomba kubaho amashyirahamwe menshi y'impuzamatorero. Icyo ni kimwe mu bimenyetso byerekana ko umugeni wa Kristo agiye kuvina. Nuko hagomba kubaho amashyirahamwe, ndagisubiramo mu cyumbe neza, amashyirahamwe yitwa impuzamatorero cyangwa se impuzamadini. Ntago bizagarukira gusa ku madini ya Gikristo. Gahundi hari amakuru atugeraho nuko hamaze kuboneka Bibiliya ihuza abakristo n'abayisilamu ikaba yitwa Christian Bible. Nagira ngo mbwire abakristo iki kintu mukimenye. Gahundi hari nuko izina Yesu riteshwa agaciro. Ibi bintu vuba ahangaha hashize imyaka ishobora kuba ari nk'itandatu cyangwa irindwi. Hari umuntu wakoze umusangiro w'abakristo n'abayisilamu muri Amerika. Arawukora ariko bemeranya ko umwe adakora ku by'undi, undi ntakore ku bye. Umuntu wese akaguma n'ibye ariko bagasangira. Baramu, nagira ngo mvuge kuri uyu mwuka w'uruvange gatoya. Baramu amaze kubona ko Imana yanze kwavuma ubwoko bwayo. Kubera ko yagombaga kubona indamu uko bigenda kose yari yabonye ko hari izahabu n'ifaranga ritubutse. Yagombaga gukora ibishoboka byose akagera kuri ayo mafaranga. Amaze kubona ko kuko yajyaga kuvuma ubwoko bw'Imana yashaka kubikora agiye kuvuma agiye kuvuga ngo ndaba akagarukira muri nda bikanga ko avuma ubwoko bw'Imana kuko nta uvuma w'Imana itavuma. Abonye akomeje kugira bahaye umugisha yajya kuvuma bikanga kuko Imana ntabwo yashakaga kuvuma ubwoko bwayo.
arangije ahubwo aho kubavuma ajya mu iyerekwa nibwo yeretswe Yesu ngo ndamubona ngo ariko ntabwo ari none rero Baramu tekniki yakoresheje ariyo Yesu yasuye mu itorero rimwe ryo mu isezerano rishya muri ya matorero arindwi niba ari Perugamo sinibuka ijya ari cyo ararebwira ngo icyo mugaya nuko wemeye inyigisho za Baramu zikinjira nuko reka inyigisho za Baramu zikinjira inyigisho za Baramu nizi Baramu amaze kubona ko abuza agafaranga yahise yibuka ko Imana ari Imana ifuha ahitabwira Baraki sasa rero kugira ngo uzashobore abapantekote ugomba kubiyegereza kugira ngo uzashobore abisiraheli ugomba kubiyegereza nibwo rero Baramu yahise amubwira ngo shaka abakobwa beza beza mu banyamu wawe hajya mu mushumba John havuga ngo wagira ati ngo abambike